Mbaye ikaze kuri Marshal 200, ni kuri TikTok. Fata agasambi wicare, urambye ariko nturambirwe, maze nanjye nkubwire ku bya Kanjogera. Kanjogera twe mu mateka y'u Rwanda, ubundi uyu ni muntu ki? Kanjogera ari mwene Rwakagara na nyina Nyiramashyongoshyo. Uyu Kanjogera yari umuherezi mu nda ya se na nyina, yari we mwana wa nyuma mu bavandimwe be nyine. Yari afite ubwiza buhebuje, gusa Kanjogera yanyuze mu nzira zimenyerewe mu kugirwa umugore w'umwami. Ubusanzwe abatware bo hirya no hino mu gihugu batoranyaga abakobwa b'abangavu bafite uburanga, bakaboreza ibwami, maze umwami akabatoranyamo umwe uzamubera umugore, akaba umwamikazi nyine. Rwakagara se wa Kanjogera amaze kubona ko atagishoboye gutwara ingabo yategekaga kuko yari ashaje, agiye kumenyesha umwami ko umuhungu we Giharamagara ariwe uzamusimbura. Gusa Giharamagara amaze kuyobokwa n'izo ngabo yaradamaraye, maze atera hagati mu ryinyo yibagirwa se, ntiyongera kumurebesha n'irihumye. Ibi byarakaje se Rwakagara, kandi atagishoboye kuba yavuguruza ibyo yari yarabwiye umwami ngo abe yakambura umuhungu w'ubutware. Nyuma Rwakagara ageze mu zabukuru, yasuye ibwami agiye gusezera, maze afata umukobwa we Kanjogera aramurimbisha bya cyane koko, afata n'imbyeyi y'umushishe, nuko asanga Rwabugiri Bweramvura bwakinira mu Kabagari. Yaravunyishije, maze abwira Rwabugiri ko amuhaye amaturo, kaje kumusezeraho. Nyuma yongeyeho ko niba azumva yapfuye azaba azize inzara yatewe n'umuhungu we Giharamagara, kuko yamuteranye atakinamureba. Igihe Rwakagara agarukaga ibwami agiye gusezera, yasanze Rwabugiri ari kwerera nyina Murorunkwere. Murorunkwere yari umugore wa Nkoronko, murumuna w'umwami Mutara wa II Rwogera. Nyuma umwami yaje gusanga Nkoronko ko bagurana abana, kuko ngo yakundaga umwana we Sezisoni. Nyuma uwo Sezisoni yaje kuba umwami, maze yitwa Kigeli wa IV Rwabugiri. Nyina Murorunkwere aba umugabekazi gutyo. Bimaze kugenda bityo, Nkoronko yaje gukwiza ibihuha ko Murorunkwere atwite, kandi cyaraziraga ko wabaye umugabekazi yongera kubyara. Murabizi mu mateka nyarwanda. Umwami wa IV Rwabugiri amaze kumva iyo nkuru, yahise ategeka ko nyina yicwa. Nyuma nyina amaze kwicwa, yasabye ko hakorwa iperereza, maze abagore basuzumye nyina bamubwira ko yarenganye atari atwite. Iyo nkuru yateye Rwabugiri agahinda, maze ararakara, hanyuma ategeka ko abagize uruhare mu kwicwa kwa nyina nabo bicwa bose bakavaho, ntagire n'umwe usigara ku isi. Uretse Nkoronko wishwe, abandi bishwe harimo Nyiraburunga, nyina w'umwami Rutarindwa. Nyuma Rwabugiri amaze kwera nyina, yaje kurongora Kanjogera, maze aramukundwakaza. Nyuma yaje no kumugabira ingo 6. Uyu Kanjogera yabyaranye na Rwabugiri abana 2, aribo Musinga ndetse na Munana. Mu mateka y'u Rwanda, uyu Kanjogera niwe wabaye umugabekazi w'abami 2, Nyamibambwe ku ngoma ya Mibambwe wa IV Rutarindwa
mu 1895 kugera mu 1896, nyuma y'uko Rwabugiri amaze gutanga na Nyirayuhi ku ngoma y'umuhungu we Yuhi wa gatanu Musinga, mu 1896 kugera mu 1931. Ngayo nguko dore amateka ya Kanjogera, umugabekazi wabaye umugabekazi w'abami babiri. Naho ubundi njye ndi Marishali wakanda like ukanamfollowinga kuri TikTok. Reka mbashimire muri mwese, bifuze kugubwa neza.